Guys, kanizere ko bimeze neza cyane. Rero ku bantu muri kureba Def Game, cyangwa se ku bantu muri kugenda mubona uturere twa Def Game, iyi season ni season iri gusobanurwa na Sankara. Rero kuri ubu aho mbabwiriye aho mugiye kuyikura, iyi season imaze kugera kuri episode ya gatanu. Gusa izo episode zose uko ari eshanu ushobora kuba uri kwibaza ahantu wazikura, ariko ubu ngiye kukwereka ahantu wakura Def Game kuva kuri episode ya mbere kugera kuri episode ya gatanu, then later cyangwa se ukazagaruka uje kureba izindi episode kuri iyo website. Rero kuva kuri episode ya mbere kugera kuri episode ya gatanu, izi ni website. Njye ubundi reka mbanze mbarabure ko ubundi ngewe season nyireba nyine, bwa mbere nabonye itanshishikaje tu. Nayirebyeho umunota umwe, iminota 3, numva iyi season rwose ntabwo inshishikaje. Gusa uko nagiye nscrollinga ku ma Facebook, ku ma TikTok, ndeba uturere duto twayo, byagiye bituma numva nshaka kugaruka iyi season nkayireba. Sha nyine iyi season ubu ngiye kukwereka ahantu uragenda ukareba izi episode zose, ukazidownloadinga. Ndabereka website ebyiri urajyaho, izi episode uko ari eshanu zose ziriho, urahita udownloadinga uzirebe. Ubundi ukuntu najyaga nzibaha, najyaga njya muri description ngashyiramo link, ariko biriya bintu nabonye bigoye cyangwa se bibagora. Ngiye kukwereka ahubwo ahantu uzajya uhita ujya ukayidownloadinga, ukayidownloadingana n'izindi filime ushaka cyangwa se izindi season ushaka. Rero twagiye, reka turebe ya website. Urajya muri search ya Google yawe, wandikemo gasobanuye.com. Muri kubibona hano hejuru muri search, then dusearchinge, tuzamure. Urabona izi ni filimi zagiye zisohotse nshyashya. Rero twe turajya hano hasi. Mwihangane kuba hari umwana uri kurira hirya yanjye, ariko uzi hano uri kuyibona hano kwa Sankara, hano hasi, hano nyine, hano ukande kuri Def Game yacu. Nk'uko mubireba, iyi season yacu Def Game, kuva kuri episode ya mbere kugera kuri episode ya gatanu. Rero icyo usabwa nta kindi, iyo ushaka kureba ukanda hano kuri watch, cyangwa se kudownloadinga ukanda hano kuri download, ubundi ukadownloadinga ukirebera izi episode eshanu zose zirahari for free. Icyo usabwa nta kindi, reba ko wakanze subscribe, unakanda like kugira ngo ujye ubasha kubona ama update atandukanye. So ndabakunda, ciao ciao, tuzahurire mu zindi episode. Ntugende utanditse comment.